Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV ndabasuhuje mwese mu izina rya Yesu Imana ibahemigisha turabakunda cyane tugiye kubona namwe mu ijambo ry'Imana tugiye kubona hano reka maze nsenga Imana mbere yo gutangira Mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe ryiza n'ubundi ugiye kuduha nonaha ndagutumiye kugira ngo uze buri wese umwigishe kandi buri wese umubashije kumva icyo ushaka kumugezaho kandi ijambo ry'icyo rikora mu mitima yacu kugira ngo tukomeze kwitwa neza mu rugendo tujya mu ijuru kandi ukomeze kudushyigikira nawe mwami ubane natwe igihe cyose nk'uko wabivuze uti ndi kumwe nawe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi iri jambo rero rizagera hose mwami rizagira umusaruro mwiza kuri buri wese kandi mu nyungu zawe mu izina rya Yesu amen tugira gusoma ijambo tubona hano muri Yeremiya ibice 33 umurongo wa gatatu gusa aravuga ngo ntabaza ndagutabara nkuhereke ibikomeye biruhije utamenya iri jambo ni ijambo ryiza cyane umuntu hari usomye aravuga ati se kuki Imana ivuga ngo ntabaza ndagutabara kuki Imana iri gushaka ko umuntu abanza gutabaza none ukabona gutabarwa aya magambo yasomye mitanye ukuntu Yesu yahoraga n'umuntu ufite ikibazo yenda tuvuge nk'impumyi yarabazaga ati se urashaka ko ngukorera iki urumva iki ni icyo impumyi yabwira Yesu yasaba Yesu uretse guhumuka ikindi ya impumyi yasaba Yesu kuko bahuye ni iki nuko impumyi ikavuga iti ndashaka guhumuka Yesu ati bikubere nk'uko ubishaka impumyi igahumuka ariko urumva habanzaga kubaho ko Yesu abaza umuntu nubwo ikibazo Yesu akibona ariko Yesu akabaza umuntu ati urifuza ko ngukorera iki impumyi ikavuga ati nshaka guhumuka undi nawe yavuga n'ikindi n'ikindi none aha ngaha Uwiteka ari kuvuga ngo ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye biruhije utamenya nuvuga ngo Uwiteka rero nuvuga ngo ugomba kumutabaza kugira ngo utabarwe mu yandi magambo hari iyo utatabarwe kubera ko utatabaje ari cyo uzize gusa dore uzize ko utatabaje kandi Imana ishaka gutabaza nyine kugira ngo igutabare aya magambo nayo bajije ndavuga nti abantu benshi dushobora kuba dufite ikibazo cyo kudatabarwa bitewe natwe intandaro y'icyo kibazo nitwe tuyifite kuki tutatabaza Uwiteka mu gihe arimo kubidusaba ni gute umuntu yaba afite ikibazo ntatabaza Uwiteka kandi umuntu afite ikibazo Uwiteka ati ntabaza ndagutabara mwene magabo ntaho akavuga ati ndagutabara ariko ari uko ntabaje ari uko ntabaje kandi ngo nkwereke ibikomeye biruhije utamenya nkwereke ibikomeye biruhije utamenya nuvuga ngo iyo utabaje uratabarwa kandi mu gihe uri gutabaza niho Uwiteka akwereka ibikomeye biruhije utari usanguzi utaruzi nuvuga ngo hari ibintu byinshi bikomeye kandi biruhije tutazi kandi bitureba kandi nawe bitubangamiye nyine ubwo tukaba tutabizi ariko iyo utabaje Uwiteka niyo gutabaye akwereka n'ibikomeye biruhije utaruzi nabyo ukabitabarwamo kuko ubibonye nyine uratabaza iyo ubonye ibikomeye biruhije utabaza Uwiteka iyo ubonye ikibazo utabaza Uwiteka hari abantu benshi bariho batabona ibibazo bafite kandi babifite kubera ko batabasha kubimenya kuko kandi babimenya n'uko batabaje niyo mpamvu yo gutabaza n'urufunguzo rwo gutabarwa n'urufunguzo rwo kumenya ibitwugarije bikomeye kandi biruhije tutari kumenya tutatabaje uvuga gutabaza n'urufunguzo rw'ibisubizo byinshi gutabaza n'urufunguzo rwo gutabarwa
kandi gutabaza n'urufunguzo rwo guhishurirwa ibitwugarije bikomeye kandi biruhije tutari kumenya tutatabaje. Urufunguzo gutabaza ni ikintu gikomeye Imana ikuntumyeho mwene data mushiki wanjye ngo nyaboneka tabaza Uwiteka. Hari ibibazo byinshi bitakemutse mu buzima bwawe kubera gutatabaje. Si uko byananiye Uwiteka, Uwiteka ntacyamunaniye kuri wowe. Kuko Uwiteka nta na kimwe cyamunanira, ahubwo yategereje ko umutabaza ntiwamutabaza. Ariko ijambo rije uyu mwanya rikwibutsa ngo tabaza Uwiteka kugira ngo utabarwe, kandi utabarwa araguhishurira n'ibindi bikomeye bikugarije nabyo bitabarwemo. Kuko bimaze kubibona uhita utabaza nyine, ntabwo watabaza utabibonye kandi ntiwabibona ntiwabimenya utatabaje. Kuko gutabaza nibyo bifungura gutabarwa, gutabaza kandi nibyo bifungura guhishurirwa ibikomeye biruhije utaruzi ukabimenya ugatabaza, nibyo bikavaho. Gutabaza no gusenga, gutabaza no gufata umwanya ukawuha Imana ukavuga uti Mana, nari mfite igihe cyinshi njagaraye muri byinshi, ndi muri shuguri zanjye z'ubuzima bwanjye, ariko mpishuriwe neza yuko hakwiye kubaho igihe ngo utabaza. Ntabwo watabaza Uwiteka rero utamuhaye umwanya ngo umutabaze nyine, ngo muze mwenyine twihererane, muze mwenyine musange ahantu hatari abantu, ushaka umwanya wo kwegera Uwiteka umutabaze. Uwiteka yantumye nkubwire ngo hari ibibazo byawe bigiye gukemuka, ariko mutabaze hanyuma Uwiteka agutabare kandi abivaneho, ndetse aguhishurire n'ibindi byose byari bikomeye bikugarije nabyo nimubibona utabaze nabyo biveho. Uyu mwanya ni umwanya Uwiteka duhaye amahirwe yo kugira ngo ibyari bitugoye biveho binyuze mu gutabaza, hanyuma tugatabarwa, kandi Uwiteka akatwereka n'ibindi bikomeye byari bitugarije nabyo tukabitabazamo, nabyo tukabitabarwamo, tugasubizwa gutyo. Mufate umwanya wo gusenga, mutabaze Uwiteka, asigaye Uwiteka yiteguye kubatabara mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro.